Harimo uyu mugore yakuyemo abadayimoni barindwi. Yesu ahinduka inshuti ye mpamvu, Yesu ahinduka inshuti ye magara, yamukurikiraga kandi yamukoreraga ahantu hose. N'igihe Yesu Kirisito abandi bose bamusize bakiruka bagahunga, uyu mugore ntigeze amusiga n'umunsi wa rimwe. Haleluya! Uyu mugore yabaye hafi ya Yesu kurenza n'uko nyina yamubaye hafi. Kubera iki? Mwibuke igihe bari bagiye kumutera amabuye. Haleluya! Bari bagiye kumutera amabuye bamufasha asambana. Yesu Kirisito aramukiza, arangije avuga ngo: "Ubuzima mbayeho mbukesha Yesu, nanjye nzabubaho mukurikira kandi mukorera, kuko njye nari kuba narapfuye." Ariko ikibabaje ni abantu Yesu yagiriye neza, akijije urupfu, ariko bakaba batabyibuka. Rero Yesu Kirisito yubatse umuryango wiwe mu minsi yari ari ku isi, kuko yarabizi ko ava mu ijuru nta bantu afite muri iyi si, yagombaga kubaka umuryango wiwe. So nawe nimba waravutse cyangwa se ugakura ugasanga uri imfubyi.